Let's go. Wasiri, wasiri, tangaza, tangaza. Faustinho. Hey. Ferwafa, Ferwafa, iyi match ya Rayon Sport na Bugesera twatumijeho isi yose, za Arsenal, za FIFA, za CAF, isi yose iraza kuba iri kureba iyi match. Mpangayikishijwe no kubona abasifuzi batari mpuzamahanga kuri uriya mukino. Ibaruwa namaze kuyandika Oh my God. itomoye, Iratomoye. irimo ibyo dukeneye kuri match nk'iyi. Wasiri, ufite ubwoba bwa Bugesera? Sintinya ikipe iyo ari yo yose mu Rwanda, ahubwo ntinya icyakangiza isura y'u Rwanda. Aho ngaho uje gukora iki? Nje gushaka jezi ya Rayon Sport mu Bugesera. Ndajya mu Bugesera first. Yo, dore jezi, dore jezi, dore jezi. Wahabonye aho bita muri Adona Sport? Amajezi ya Rayon ni Oh meza, my ariko ndahita God. aka ni Ndabona mushiki gatoya. wacu rwose akwakirije jezi nziza. Mpanyuze mpita mfata jezi, nkomeza mu karere ka Harangira abantu rero baze bagure jezi. Abagiye kujya mu Bugesera, Adona Sport iherereye? Abantu bazi aho Kigali City Tower iri, yirebe munsi yayo hari inyubako nshyashya isize irangi ry'umweru, ni etaje y'umweru. Reba muri floor yayo ya gatatu hejuru, hari icyapa kinini ahantu handitse Adona Sport, ahantu bari kukubwira ko bafite ibikoresho bya masita, ariko n'izi jezi za Rayon Za Murera zihari? Ngizi zose. Banambwiye ko ni Bugesera kuri stade, imbere ya stade hari abantu Izi jezi ziraba zihari. Rayon Sport yiteguye, Rayon Sport yiteguye. Banyabugesera, Banyabugesera, muhireke baragarutse, wa undi mutinya arigarukiye.